y'amateka episode ya 20. Muri episode iheruka Mico myiza yatubwiye inkuru mbi yakiriye yuko yateye inda. Ese ubuzima bwe bwaje kumugendekera gute? Reka tumuhe umwanya adukomereze ubuhamya bwe. Nyamara kumenya iby'uko nateye inda, nabanje kugira ubwoba bwinshi cyane. Ubuzima bwanjye nese numva bujemo ububihe budasanzwe, numva no kubyakira birananiye. Icyo gihe ntabwo nongeye kwifuza kurebana n'Esther mu maso, ahubwo nahise muhunga igitaraganya, ndetse numva nkwiye kwishyira mu mutwe ko Esther yabivuze kugira ngo arebe ko nitwara, ariko bitari ukuri. Natekerezaga ubuzima nabayeho bitewe n'ababyeyi banjye batabashije kubana ngo bandere, numva ntakwiriye kuzaburaga umwana uzankomokaho. Esther ntabwo namukundaga pe, ahubwo icyo twapfanaga kwari uguhaza irari ry'umubiri wanjye, kandi nkeka ko nawe aricyo yankundiraga. Ibitekerezo byatangiye kumbana byinshi, ntangira kujya ndwara umutwe udakira. Uwizera natangiye kujya nirengagiza ukumpamagara kwe, kuko nabonaga umuziranenge adakwiye kuzazira amakosa n'ingeso zanjye mbi. Natangiye kujya njya kure ye, ndetse yamaze impamvu ndi guhinduka nk'igicu amusubiza nabi, kuko nashakaga ko ncikaho. Uwizera yagezeho ama amahoro namusabaga arandeka. Ntabwo byatwaye iminsi myinshi ngo ntangire kumva ko hari ikintu kindi cy'ingenzi mbura mu buzima bwanjye mu gihe Uwizera angiye ukuri. Nirengagije akaga nari ndimo, bitashaka ukuntu ngarura urukundo rwanjye nari mfitiye Uwizera. Ntabwo yampatirije kumubwira icyo nari narabaye, kuko ari umukobwa wuje ubupfura n'ubushishozi. Uwizera akundaga kunganiriza ku bintu bijyanye n'ijambo ry'Imana, bityo namutumiye mu rugo araza ngo anganirize. Nuko mubaza ikibazo kigira kiti, Wize, ni iki umuntu yakora aramutse abwiwe inkuru igoranye kwizera ndetse no kuyakira? Yaranshubije ati, byaterwa n'iyo nkuru yariyo. Gusa icyo ukwiye kumenya kiruta byose ni uko ubuzima bwacu ari ubw'agaciro, kandi imibiri yacu ikaba insengero za Mwuka Wera. Rero iyo ibintu byakurenze, kirazira gukora kuri ibyo bintu bibiri cyangwa ngo utume byangirika. Ubuzima bwawe ntabwo ari ubwawe gusa, ndetse n'umubiri wawe ntabwo ari uwawe gusa. Ubuzima bwawe ni ubw'Imana, kandi umubiri wawe ni uwayo. Mico, ntabwo turi abacu ngo twigenge, ahubwo turi ab'Imana. Gusa ibyo ndabikubwira kuko wizera Imana kandi wakiriye agakiza. Ariko nkubwiye nk'umuntu, umubiri wawe n'uwo muzarushingana ukwiye kuwurinda kubwe. Sinzi impamvu Uwizera yaratangiye kuvuga ku bintu nk'ibyo, kandi nta hantu bihuriye n'ikibazo nari mubajije. Nubwo bitari biri gusubiza ikibazo nari mubajije, ariko ibyo yarambwiye ibyo nari nkeneye kumva koko. Uwizera yari umukobwa udasamaje, ariko wubaha Imana kandi utinya cyane. Icyo gihe musaba kuza kundiba, yarangandije numva ndatsinzwe kandi ndanyuzwe. Iminsi yakomeje kuba myinshi, nkomeza guhangayikishwa n'inda nateye, ariko nkomeza no kumva nizeye ko nayiteye koko. Nabonye nta kintu cyo gukora uretse gupima ukuri kwa Esther, kuko ntabwo namwizeraga. Nyumva akadomo rwa mbwirwa ko nateye inda, Uwizera nari mufite umugambi ko nazabana nawe, bityo ko nkwiye kumutereta kugeza igihe azambwirira yego. Nyuma yuko mbwiwe na Esther ibintu ntizeraga, natangiye gufata imyanzuro myinshi igiye itandukanye. Gusa imyanzuro ibiri iba ariyo ishimangira. Gahunda ya mbere ko ari uguharanira kubaho neza, nkajya kure yo mu rugo, noneho ngashaka umwana ndera, kuko nari maze kubona ko ubuzima bwanjye no kugira urubyaro bishobora kuba bizaba bibi. Icya kabiri, numvaga ngiye gushaka ubuzima bwiza, nkava mu rugo, noneho ngashaka umukobwa twumvikana tukibanira nta by'inkundo bijemo. Uko niko ni naratangiye kugira Uwizera umugore, nubwo iyo nkomyi yo kuba narateye Esther inda yari iri kuzamo. Nari nsigaye narabaye nk'umusazi kubera gutekereza. Uwizera yarushijeho kumba hafi kandi atazi ibibazo byanjye. Burya iyo umuntu ari mu kaga nibwo yibuka gukomera kw'Imana, nuko agatangira kuyambaza ayisaba ibintu bigiye bitandukanye. Ibyo byose abikora yirengagije ibyaha bye, kuko aba yarabanje kubyihana kandi agasezeranya Imana ko atazabisubira ukundi. Ibyo nibyo byambagaho, bityo buri gihe uko bwije n'uko bukeye ngasaba Imana ko yandenza icyo gikombe.
bitewe n'uburemere bw'icyari kigiye kumbaho, nasabye Imana ko yankiriza ubuzima kuri iyo nshuro, none nkahita ntangira kuba mu bushake bwayo. Uwizera twahuraga kenshi tugasenga kandi agasengera ibyanjye byose nubwo atarazi ibyo ari byo. Urukundo hagati yanjye nawe rwiyongeraga umunsi ku wundi, gusa nkaterwa ubwoba cyane n'ikizaba ubwo azamenya ko nateye inda. Yego ntabwo nakundaga, ahubwo naraharaga, ariko icyo gihe kuri Uwizera nkeka ko nari naramukunze nubwo nari ntarabihamya ijana ku ijana. Impamvu ibyo nabishidikanyagaho murayizi, ni uko umutima wanjye wari urekereje kureba abakobwa bashya kandi nkashima imitambukire n'imimerere yabo. Ntabwo njye nyurwa, nabonaga nta wundi mwari nkwiye gutekerezaho ko yambere umufasha uretse Uwizera. Nubwo yaragiye kuba igisubizo cya ya myanzuro ibiri nari narafashe ku ngingo ivuga ko umukobwa nzahura nawe nkabona byakunda tuzibanira, ikibazo cy'umwana Esther yari antwitiye ntabwo cyampaga agahenge, ahubwo nakomezaga gushaka ukuntu ntazitwa se w'umwana, kuko numvaga ko byaba bibaye vuba kandi ntabyiteguye. Inzira nari maze kunguka nakoresha ngo ibyo mbyirinde nazo zari nyinshi, gusa muri izo zose hariyo nari nkwiye kuzagerageza kandi inyuze mu mucyo. Nari nsigaye ndi umunyabibazo utakigira ibitotsi kandi utagikina n'ubu buzima. Mwakoze gukurikira episode y'uyu munsi, tubarare ikizakurikiraho. Turakwibutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zigeze zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.